hagira undebe igitsura yitwa Bashana Medari. Eh ni Medari. Bashana Medari. Kuri uyu wa mbere rero twese twabukereye ubwo nanjye nishyizemo noneho ku myaka 2028 Rwanda rugiye kwizihiza kwibohora. Hari urubyiruko rw'abakorera bushake mu karere ka Kicukiro muri iyi weekend rwasuye uduce dutandukanye mu karere ka Nyagatare no akarere kabumbatiye amateka yo kubohora igihugu. Nk'agace ka Nyabwishongozi ubwo Scovi araza kumbwira. Nyabwishongozi komeza. Hari Nyabwishongozi? Wowe ni Nyabwishongozi. Urumva namenya kubivuga. Nyine ntabwo ndi bubikurenganyiza. Reka nkomeze. Ku muntu usasera kuko areshya komeza. Hari n'indake ya Gikoba. Gikoba? Ni Gikoba? Yekuramo amasaku. Hari iki? Gikoba hari iki ndake nyine yuwahoza yoboye urugamba icyo gihe hanyuma general major Paul Kagame ubu ngo ni president wa Repubulika y'u Rwanda yego hanyuma rero Bashana Medari umuyobozi w'ingoro y'amateka y'urugamba rwo kuhagarika Bashana ntacyo ariko aha naho misekenda rwa oya ntabwo tagize we warwanye n'umugore utwite kwa rwanu n'umwana na nyina eh yabayemo ya mbere ku butaka bw'u Rwanda kuva muri 1991 mu kwezi kwa karindwi kugera muri 1992 mu kwezi kwa gatanu nibwo yimutse ahangaha mu kwa gatandatu yerekeza ibyumba nyuma yuko byumba yari imaze kuvamo yimukira ku murindi w'intwari aranahatura naho kugeza muri 1994 yegereye Kigali mu gihe cy'urugamba rwo guhagarika jenoside nkuko nabibabwiye rero ubu ni uburyo nabwo yazanye bushya bujyanye n'imirwanire cyane cyane ko aha hantu bari bafashe hari hatoya kandi ingabo za leta zihazi twategeka ko bagomba gusukura indake akajyamo kugira ngo bagabanye umubare wa kajaritizi cyangwa se n'abasirikare bashobora kupfira ku rugamba so kuriye indake arayitinda kora neza arayisoza ahamagara kamandazi bose arabereka ati dore nibishaka ko mukora aha ngaha nkuko nabibabwiye kuva Gishuro Kaborogota hano Gikoba Shonga ukigira imbere gatoya gikagati ukigira imbere za Ndego usa nugana Karama ako gace kangana gutya guhera kuri uriya muhanda twajeho izo zari indake zikurikiranye uko batalion zizakurikiranaga kuva hejuru kuri kuyabanzaga hari yariyo Zuru igakurikirwa na Echo igakurikirwa na Yankee igakurikirwa na Nkuruma Bravo na Sierra niko zari zakurikiranaga kuva hejuru hariya kugera muri Karama wayivuze na hano twahavuze w'icyo dukora ni mu ncamake sibyo aha rero duhagaze ni ku musozi wa Nyabwishongwezi niho Red Fred yaguye ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa 10 muri 90 nkuko nabibabwiye aha mpagaze niho yari ahagaze areba ingabo ze za advancinga zerekeza i Kigali muri cya cyerekezo navuze ko ari ka Gitumba Kigali zagomba kugenda iruhande rw'umuhanda aha turi yari parike hari amashyamba nta baturage bari bahatuye so hari ishyamba yakagera hanyuma nkuko nabivuze batayo ya mbere n'iya kane nizo zari kuri uyu muhanda werekeza Kigali ariko ntago zari muri kaburimbo nkuko twebwe tugenda muri kaburimbo so zagendaga ku ruhande rw'umuhanda hariya twaparitse amamodoka yacu mubona niho kakamodoka nababwiye katurutse n'ubundi muri uwo muhanda ni naho kaboneye ingabo zigezeho za advancinga so karazikanga gatangira gukata ariko karasa amasasu menshi cyane niho havuyemo isasu rimwe rifata Fred aha yari ahagaze murabona ko yari ahitegeye mu buryo bworoshye so naha rero isasu rimwe ryavuyemo gahindukira karasa iramufata mu gahanga Fred Wigema arapfa uko twabisobanuye naha yaguye hanyuma aha kuri uyu musozi ni umusozi wa Nyabwishongwezi nkuko nabibabwiye ikituzana hano kugira ngo tuhagere tuharebe n'abantu niba banabivuga mujye mumenya ahariho naho ubundi inkuru ni iriya twavugiye hariya sibyo ugurisha yerekana ibyo afite niwe wunguka byihuse n'abakiriya bakamwiyumvamo BNB FM umwezi amarembo arafunguye bacuruzi inganda ibigo bya leta n'ibyo bikorera ukwamamaza kuri BNB FM umwezi biroroshye tugane mu kabuga ka Nyarutarama mu nyubako ndende isumba izindi ya KL House cyangwa duhamagare kuri 0783 88 888 amamaza na BNB FM umwezi wagura ubucuruzi bwawe BNB ijwi ryanyu the real talk ni ikiganiro iterambere ryanyu riza ku gasongero ka byose
Aha, abadukurikiye rero twari twatangiye tuvuga ku munsi w'ubwigenge ariko nanone ntabwo twabibageza ko nyuma y'imyaka 28 ku itariki enye z'ukwezi kwa karindwi bari umunsi wo kwibohora ngo wa muvandimwe bavuga ngo bajya bamubuza kuvuga kwibohora nigeze mbaza icyo nibaza icyo kibazo ariko sinakibaza mu ruhame ko abantu baramwe ngo nakabaye nkizi ariko ntacyo nzita hashobora kuba hari n'abandi bantu batayo ndibaza ngo kuki itariki enye z'ukwa kane itariki enye z'ukwa karindwi aribwo bibiziza ko ari umunsi wo kwibohora none nge nkavuga nti se ntabwo itariki enye z'ukwa karindwi aribwo bafashe Kigali nibwo se none nkibaza ariko baza kumwe ngo niwo munsi usa nkaho wari nk'uwa nyuma nta bantu bagihigwa muri jenoside katuvuge ngo abahigaga bose aribo bahigwa mbese wari umuhigi ahigwa bacaho bahunga abantu bose igice icyo ari cyo cyose nta bantu bakiri mu rufunzo n'ahandi bavuga ngo hari ubahiga uwari uriyo yabaga ari ubwoba yihisha ariko abahiga basa nkaho nabo bahindutse umuhigo nibwo umugaba w'urugamba yavuze ati igihugu cyose turagifite kuko ari ibyo twazareba umunsi inkotanyi zavugiye kuri Radio Rwanda bafite Kigali kandi Kigali yaje yafashwe hari ibice bikirimo intambara na jenoside z'igikorwa igikorwa none ukibaza byagenze bite ariko urumva abantu abarimo akantu ndenda kuzategura ikiganiro rimwe uyu mushabe akadufasha akadusobanurira aya matariki abantu bita amazina kugira ngo abantu banamenye biba byagenze bite jenoside yari yahagaze burundu mu Rwanda RPF nibwo yarufashe ubutegetsi bw'i Kigali ishyizeho n'ubutegetsi bwayo byari bimeze bite ubwo nejo ejo icyo korajya icyo nzi kuri uwo munsi narabyaye hacyo bwo turi kuri keke da nubwo bazayirya ndi Nyaruguru oya ntabwo wabikora ntabikora se uzaba wagiye kurya keke nkuru nzaba nagiye kurya keke nkuru ndetse kizaba iri iwawe uzayisubiza kandi ikintu cyiza kubyara ni igisobanuro cyo gukora munsi nabyayeho niwo munsi nkwiye gukora bantu yo mwese habure n'umuntu n'umwe umbwira Telescovia ejo nta mubyeyi wanga igikoma banyuriza nk'akantu kagakomeje nzakankwe mu by'ukuri nibura kuwa kabiri nzagaruka hano buri muntu wese areba ku matama yanjye hariho akantu k'agatutu ahubwo buriya mu mirasire ngo bagira ikintu bita niba ari force word karacitse ariko ni igikorwa ngaruka mwaka cyo gukora iki igikorwa ngaruka mwaka cyo kwibutsa abaturage ko umunsi wo kwibohora wabayeho ariko atari mu magambo gusa harimo kububakira nk'umudugudu runaka oya burane korari mirasire urumva karacitse izina ryako ariko nawe oye naho urage ariko buriya singari force what ame wiki oya wiki urumva uzanye muri wiki harimo force ijambo fise yenda yibo umuntu washushanyije aka kantu nawe ni mubi wakabumbye kakarabumbye ntigashushanye ariko arondoraga utamba nka wa muturage w'iminembwe ngo yagiye mu kizamini muri kaminuza abona umuvandimwe arashije muri kizamini bya bindi twatubara ujye ubona tugeretse nyo bashyiraho za x bakata kumbe wabona ngo barashushanye arareba ati teko yemwa ati ko wancoreye nake kubona amasaha ageze wancoreye aramucorera igituma nari ndimo mvuga ngo iyi shusho ukuntu iryana mu matwi urabona umusirikare uri imbere y'aba bantu ukiki yakana ahagati y'umwana ariko kuboko guhagati y'umwana gufasha imbunda za zindi bita pistoli ariko ndajya gukomeza ukurikira iyi shusho hari uyu musirikare umuri munsi usa nkaho ariwe urasa hirya ye hari uteru wakomeretse urabona ko hari umucishije ku rutugu hari uyu nawe uri inyuma usa nkaho afite undiririndiye ariko muri ibyo bikorwa biri inyuma uri inyuma y'abandi bose yunamiye uyu mubyeyi upfuye ashobora kuba ariwe wari nyina w'umwana urimo urabona iyi shusho uko nyisoma niko yanditse buriya ngo abantu amashusho barayasoma niba inyandiko idahari umuntu arayinteripureta nibyo mvuga hari uyu muntu uryamye inyuma urabona ko akoze mu ishusho y'umugore yego undi ni umugore ushize mu mwuka ariko urabona noneho hari umusirikare ushinzwe ivi n'imbunda yihagaritse ku buryo
aharasa hareba hejuru buri abahanga mu kwinterpreta amafoto aribyo nakugeraga ushobora nko kuvuga ura hariya arima mwunamira aravuga ati murakugeraho mu masegonda make y'igihumbi nyine hariya yasaga nkaho iriya shusho y'uriya musirikare upfukamye hejuru y'uyu muntu usa nk'uwapfuye cyangwa uyu wapfuye umudamu yatangaga ubusobanuro bwo bw'umubabaragize bwo kuba uyu muntu apfuye atarahagira ariko imbere umwana we baramufite banasongana mbere na mutoto wa uyu mama mekufu kasimba beshye gemba mbona rimwe nzajya njya mu nama bavuga ikinyarwanda nse mura mu giswahili mwe nago mwumva uburyo nkizungumuza saha niho nemera ko ndi mutangaza gikwere kwibohora rero ngira ngo wenda turimo turajya no ku musozo ni tariki enye z'ukwezi kwa karindwi ha ariko kugeza ubu ishusho yo kwibohora igenda ihinduka uko imyaka iza amateka yaranze urugamba amateka yaranze guhagarika jenoside n'ibindi bikorwa bitandukanye badasiga nayo ubukoroni badasiga n'imiyoborere ya za leta uko zagiye zisimburana kuri repubulika ya mbere n'iya kabiri kugeza ko muri repubulika zarenye yambonye umutwa ntago bayibara oya yambonye ubutwa yarinzi bacyuho okay eh ni nkiyabizi yambonye ubutwa yarinzi bacyuho habyara nawe nyuma ya kudeta mo gatoya nanone nawe ntabwo yari repubulika ahubwo nyuma hamaze gukora amatora ubwo ni yabizi mungu ntayibaho yego nayo ntigibarwa aha niba izi inzira cyo zitabarwa buriya ugiye kubara wasanga urwanda kuva rubonye ubwigenge rufite repubulika eshatu nyamara mu myaka 60 nyamara abantu barahererekanye gusa icyo nabonye kibi nuko ubwo se harimo iherekanya bo harimo iherekanya isimburana yee hari aho harimo insimbura ngingo kabisa urumva ikintu gihari haba hari amateka agenda avugwa kugeza ubu ngira ngo ibirimo biganirwaho cyangwa ibyigishwa abantu haraza ubumwe bw'abanyarwanda hara ese twibohoye muki bagera naho bavuga mu bikorwa abantu nibwo batangira ariho rero ya force navugaga ya yindiza yakunani ariko naho misacyura rwanda ubwuzi ko harimo nibintu bya force ntabwo force yenda yibuka we ntakutagize kandi aha hari abantu bo muri korali yabona badukurikira ubuhabuze mwo kunyimana hangaha abantu bo muri korali mirasire muri ngo mugoboke jonata urumva aguye muri force gusa hari ukugobotse se ko ndeguka no aya ntawe biraganisha ho abantu baravuga bibohoye muki kera abanyamakuru yo twabaga turi muri studio nkuku twabaga tuvuga kuri radio ikiganiro cyaba cyatambutse udahari ntugikurikire sibyo ariko umuntu uri hanze ya repubulika turimo arimo aradukurikira kandi frequency yacu itagerayo kuko ari kuri online abanyamakuru bavandimwe dusangiye umwuga ntitwibohoye mu kusakaza amajwi n'amashusho n'amakuru henshi hashoboka umuntu utadukurikira ubu n'utabihisemo cyangwa wundi utuye aho atabasha kuba yakwigurira telefone ariko ayiguze interineti yayibona ntitwibohoye mu bintu bijyanyemo n'uburyo nyine radiyo irenga imigabane ibyo ni ikoranabuhanga iyo uganiriye n'abasaza nk'abambaraga Paul akubwira ko mbere ngo bajyaga gutunganya ijwi yabaga ari gukata urudodo rwa kasete iza zindi zikaragaga ikindi umuntu akagenda gasete hakaba ubwo ishira perezida yari akivuga ubwo ukabigenza ute uko byagenze se kiba ari umupfu naganiriyeho na Muzehe Andre irindi cyakora birancitse yakoze muri radio Rwanda oya iriya ya RPA yabaga ifite yitwa nk'iki Muhabura yakoze muri radio Muhabura izina bamwitagarira ncitse ambwira uburyo be ndabaza ko bira bintu nabonaga muhetse nibiki abajya babona utwo dufuta ari ibintu babahetse abaga tumva wa mwana turano dukoresha dufata amajwi ariko yabaga hetse ibitugu byenda kumucika nawo ubu ndatwara rekoda mu mfuka ku buryo edaire telefone yangira bikemura niba ari namashusho telefone iki se ko twambaye amasaha oya ari ayakoreshwa na babandi twabonaga nabo barafite ayaba ariko na ntibikuraho ko nanjye nayiguze nkajya mu kazi kanjye itamfatira amajwi buriya se nambaye kuteri mfite telefone umuntu ari i Kigali ndi Nyaruguru arampamagara nkamubwira ibibera i Nyaruguru ari muri studio urimo urabyumva nyuma nabyumva icyo nicyo tuvuga turimo turavuga ku kwibohora ku by'abantu bagenda bageraho nyamara ikindi kintu demokarasi njya mabwira ngo ni nk'ishatu uyu mupira nambaye ntabwo abantu bose bari muri repubulika wabakwira ariko harabo wakwira sibyo
hari nabo utafitinga neza ukabura hurubuko ujegeramo nkamuvandimwe uri ku buhanga bw'ibyumwe yaba ndiye rufite kamera ngo mubereke ariko ntibyamubuza kuwambara urumva ariko munini cyane we ntiwajyamo uyu wabaye munini cyane abafite akaga kurusha wabaye muto abantu bavuga ko nta demokarasi mundarya ngo mubyumvire ku mupira nambaye hariho uboniye demokarasi irimo akaba arimo iramujabuka hakaba harundi uyambara igafite inka nk'uko umupira nkwiri hakaba harundi yanze kwinjiramo ariko nawe ndamubwira najya kuri regime finale uzamukwira iyo niyo demokarasi dusezerere dutahe mugira amahoro kandi mbifuriza umunsi mwiza wo kwibohora duharanira uburenganzira bwa muntu kuri buri wese kwiteza imbere ubigizemo uruhare tubiharaniye abantu bareke guhora bafite abo bahora barega ibirego intege nke zanyu ubukene bwanyu ngo muhore mufite uwo mu burega ukora iki ngo bakunganire haryo bwo ufite iki tuze guhura n'igisubizo rero tuze guhura n'igisubizo turabashimiye ngaho nimugira ibihe byuzuye mwibyiza byose nko kunyagasani abibagenera tuzasubira ku munsi we